Abagore bafite abagabo, abagabo bafite abagore, abakobwa bafite aba boyfriend, abahungu bafite aba girlfriend. Mwiriwe, nizere ko mumeze neza. Ikaze kuri Traffic Love Story. Njye mugiye kubana nitwa TJD. Uyu munsi ngiye kukubwira ibimenyetso bishobora kukwereka ko umuhungu agukunda. Wa mukobwa we, nubona ibi bimenyetso uzamenye ko umuhungu agukunda. Umuhungu ugufuhira, uwo muhungu aragukunda cyane. Urugero, kuganira n'abandi basore, umuhungu agenda agutiraho akajisho, akareba neza nimba hari ibintu muri kuvuganaho, niba umusekera, niba usekera uwo musore muri kumwe. Uwo muhungu usanga yakambije agahanga, ugasanga yarakaye. Icyo gihe uzahita umenya ko uwo muhungu agukunda. Niba uvuye kuganira n'undi musore, ukaza umwegera, ugasanga yarakaye, uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Ni umuhungu icyo gihe ugufuhira, uzamenye ko agukunda cyane. Ikimenyetso cya kabiri gishobora kukwereka ko umuhungu agukunda: umuhungu ugerageza kugufasha muri buri kimwe cyose. Ibibazo byose ufite wamubwira, ukabona umuhungu arashaka kubikemura, uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Ikimenyetso cya gatatu gishobora kukwereka ko umuhungu agukunda: kwibyimbisha, kurega agatuza, kukwerekana six pack ku mubiri we, yewe atangira no kujya gym, akongera ku byo afite kugira ngo akwereke ko ateye neza. Wa mukobwa we, icyo gihe uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Ikimenyetso cya kane gishobora kukwereka ko umuhungu agukunda: umuhungu utangira kuvuga mu ruhame, akwereka ko nta kibazo cye, agatangira gutera urwenya rwinshi cyane. Uzarebe neza, burya guteraho akajisho kugira ngo arebe neza ko urwenya yateye warwakiriye neza. Icyo gihe uwo muhungu uzamenye ko agukunda. Ikimenyetso cya gatanu, aricyo cya nyuma: umuhungu ugukunda agerageza kukubwira buri kimwe cyose cyerekeranye n'imikorere ye. Ashaka kubaka business runaka, akakubwira future ye y'ahazaza, uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Burya aba agutekerezaho cyane, aba ari kugira ngo umwiyungeho, kugira ngo ibyo bintu byose ari gutekereza muri future ye muzabifatanye. Uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Umuhungu ugerageza kukubwira buri kimwe cyose ateganya gukora, uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Ibyo ni byo bimenyetso nari ngufitiye bikwereka ko umuhungu agukunda. Wa mukobwa we, nizere ko wateye like, wateye na comment kuri ibi bintu maze kukubwira, kuko ibyo bimenyetso nubibona uzamenye ko uwo muhungu agukunda. Bye, ndabakunda, bye. Like, share and subscribe. Bye. Mumeze mute? Mumeze mute? Mumeze mute? Nabonye twujuje abasubscribers 30. Mwakoze cyane. Umuntu wese uzi ko yakoze hano subscribe yarakoze cyane. Arega ntimubigire ngo ubu ni class. Abantu 30 ni benshi cyane, ni class. Iyo ufite class wigisha, burya uba urenze cyane, uba umeze neza, eh? Ubu nta kintu nabura mugifite, sibyo? Gusa mukomeze mwiyongere muri benshi, mwiyandikishe kuri Traffic Love Story. Ni iyanyu, ni iy'Abanyarwanda, ndi kugira ngo twubake abantu benshi cyane, eh? Tube benshi, tube benshi. Musharinge videwo igere kure mu ibintu byinshi. Bafite ibintu byinshi cyane ngiye kujya mbahereza rero. Bafite ibintu byinshi cyane ngiye kujya mbahereza hano kuri Traffic Love Story. Ni agachannel keza cyane cyane, ariko ni agachannel keza cyane. Ndagira ngo mugashigikire, mukore subscribe, musharinge. Videwo utakunze ujye ubyandika muri comment. Videwo wakunze ujye uyilikinga, sibyo? Videwo wakunze ujye ukora like, ukande like, utange na comment, uvuga ati: "Ewana, umusaza wakoze akazi." Rero uyu munsi naje kubashimira kubwo abasubscribers 30 twujuje. Ni benshi cyane. Yego, nubwo kugira abasubscribers 1000 ari ryo shema rya mbere, cyangwa se ari ryo shema ry'umu content creators utangiye, ariko byibuze abantu 30 ni benshi cyane, ni class yose, ni class yose. Niba ufite class wigisha, menya ko ukaze cyane, menya ko urenze cyane. Rero niyo mpamvu ntagomba gucika intege. Munshigikire dukore, ndeke gucika intege, sibyo? Sibyo, nshuti zanjye? Sibyo? Munshigikire dukore ibintu byinshi hano kuri Traffic Love Story. Mushigikire. Umuhungu wanyu TJD. Turebe ko hari aho twagira, turebe ko hari ibyo twakora, turebe ko hari ibyo nababwira, turebe ko hari ibyo nabasangiza, turebe ko hari ibyo twiga, turebe ko najya mbahereza ijambo namwe mukavuga, mugatanga ibitekerezo hano kuri Traffic Love Story. Urabyemerewe, karibu karibu, urabyemerewe cyane. Rero icyo mbasaba ni uko musharinga videwo, mugakanda like, mugakora subscribe, nicyo kintu mbasaba. Bye budi, iryo ni ryo tangazo nari mbafitiye. Bye.